Nibyo, ndabishoboye. Uretse no guca hejuru y'amazi, mfite n'ubushobozi bwo kumaramo iminsi 3 cyangwa 5 ihembe ryanjye ryaka karondozi. Ikindi, mpite ngenda ku nyanja n'amaguru, ngende ngere kuri kiriya kizimba, nibiba na ngombwa nongere nguruke ngaruke ntari no mu bwato. Yagiye Bumbashi. Abana birirwa bacuruzira, bajya ku binyamakuru hirya no hino, abantu bakababeshya ngo baje kureba Mukasa. Ubundi abantu bakajya guca kuri abo bana gutyo. Nomero zanjye. We aragurutse, Mana yawe! So nitwa Gasore Pacifique, Inyanja y'Amahoro, abenshi muranzi. Ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku Mashyuza, ni Rubavu, hano i Gisenyi. Ni ahantu heza hameze neza, hari ifi nziza iryoshye. Muntu waba uturutse ahagana he, ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa, ndakubwiye hano Amazing ku Mashyuza, Amazing Beach ni ahangaha. Urabona ko mvuye no mu mazi, uroga, hari ubwato, urumva bukagutembereza ikiyaga cyose. Ebana, antuka vraiment, muntu utaziyakirira hano, ebana unapoteza. Mujye mwishima mukiriho, ubuzima ni bugufi, ejo tuzapfa tubisige. Nzovugira icyo babwira. Nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovu, alias Maître Nzovu. Nanjye ndi hano Igisenyi ku mazi, Amazing Beach. Amazing Beach. Amazing Beach hano ku Mashyuza. Hano haba isamake iryoshye cyane, isamake nayo ya mbere. Noneho bagukora agafiriti, noneho bagukora ibyo bita micupu, ibintu byose birahari, kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu, bakayivanamo ihiye, ugahita bayikubita uyidama mu mavuta mu direct. mavuta, ugahita uyidama buri wese. Waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu, baragutembereza. Antuka vraiment, muntu uturutse i Kigali, muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda, yakirira hano Amazing Beach ku Mashyuza, ni imbere ya Brasserie gato kidogo. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi. Wowe wakoze subscribe, mu gushimira cyane. Nawe utarikora, uyu ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni bucece mu gace umwami byeshu nyuma nkokora mu bice bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi. Nizere ko umeze neza cyane. Nawe utameze neza, ndagukomeje cyane, Imana ikorohereze. Uyu munsi iyo bitameze neza, ejo bibasha kugenda neza. Abari mu bice bigiye bitandukanye, mu ngendo zitandukanye, mbifurije kugira urugendo ruhire. Abari kudukurikirana bari muri tagisi cyangwa coaster, muri kwerekeza mu ntara zigiye zitandukanye, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali ndetse namwe aho muri hose, mbifurije kugubwa neza cyane. Wafunguye iyi video, nimba ari ku manywa cyangwa ari nijoro cyangwa nimugoroba, nkwifurije ibihe byiza, gukomeza kugubwa neza cyane. Nkaba nibereye mu bice bigiye bitandukanye, nibereye ku Kivu. Ahangaha ndi ni Nyamasheke. Ni rwa rugendo mba ngenda bashakiramo inkuru ziba zigiye zitandukanye hirya no hino, kugira ngo mbashe kubanezeza cyangwa mbashe kubagereraho mutajya mugera. Uyu munsi rero nkoreye intro mu mazi nk'uko muri kureba. Ari kuntarukira ku nkweto, ingona inkururiyemo, menye ntabwo nazaba. Nkoreye intro mu mazi nk'uko muri kubireba. Ariko mbere na mbere reka mbanze suhuze abadiaspora mwese aho muri rusange, aho muri, bifurije namwe kugubwa neza cyane. Abumva ururimi rw'Ikinyarwanda mwese ndabashuje cyane. Amanywa nijoro, imvura igwa, izuba riva, turakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Nanone wowe utameze neza mu mutwe, ufite stress zitandukanye, nyarukira kuri Amazing Beach. Ni Amazing Beach, hari byinshi bigiye bitandukanye, ni no stress, hari ifi nziza ndetse hari n'amafu. Bibutse ko naho hari Ikivu, ni hariya kuri Brasserie, hariya hafi y'Amashyuza, uciye kuri Bralirwa, kuri Amazing Beach hari byinshi bigiye bitandukanye. Wirira ifi nziza cyane imeze neza, wiyicariye mu mazi utuje. Umeze neza, ubundi ukaruhuka mu mutwe, ndetse byinshi bigiye bitandukanye. Serivisi zaho ni nziza cyane. Kurikirana iyi video, wahamagare nimero zihari bakuyobore, ubundi wenjoyinge. N'ubundi baravuga ngo n'uwimye apfa nk'uwiyahuye. Okay, reka no kurondogora cyane ukuntu gahunda rero zimeze. Ikimpagarikiye ahangaha uyu munsi, hano hagiye kubera ibitangaza. Murabizi ni Kiroso. Abantu bajya bavuga ngo se kuki mba ntabibwiye muranzi, abatanzi cyangwa barebye iyi video bwa mbere, ni Kiroso cyangwa bucece mu gace Sawa Sawa Show. Ahangaha muganga Mukasa yakoze byinshi bigiye bitandukanye, agenda akora byinshi bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi agiye kutwereka igitangaza cyangwa imbaraga ze zidasanzwe. Wagiye kuzitwerekera ku Kivu cyangwa ku mazi kugira ngo babone ko afite imbaraga zidasanzwe, itandukaniro ry'abandi bantu n'itandukaniro rye n'abandi bantu. Izo mbaraga rero agiye kutwereka ni imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi, imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi. Murabyumva mute? Muze gukura kuri iyi video, ntimukureho amaso, mukomeze muyikandeho. Ariko rero nanone kureba video ntukure subscribe ni ikosa ritari ryiza. Abantu mwe nimba nta shyari, nta mutima mubi, mujye mukora na subscribe kabisa batarayikora. Noneho rero nkora ku bwanyu, ngenda mbaha show ziba zigiye zitandukanye ku bwanyu kugira ngo mwishime kandi mugubwe neza. Iyo iki gitangaza kigiye kuba, Mukasa ngo agiye gukora cyo kugenda ku mazi, nagira ngo two kuza gukuraho kamera. Ntago turi buzikureho. Murebe ngo aragenda hejuru y'amazi, ngo afite imbaraga zidasanzwe, aragenda hejuru y'amazi gutya ayakandagiyeho. Murabona turi ku Kivu, aya ni amazi, dore aya ni amazi, turi ku Kivu. Agiye kugenda hejuru yo ku Kivu ngo y'amazi azenguruke kino Kivu, ngo yambuke agere muri Kongo, ndetse agiye kuhakorera ibitangaza bitandukanye. Ubwo rero muraza kubikurikirana. Iyi video muyikurikirane, reba ukuntu nabaye, inkweto zanjye zatose. Murakurikirana iyi video kugira ngo murebe ibyo bitangaza Mukasa agiye gukora. Ubwo ibindi byose ntimukureho kamera. Chaîne yacu niyo ngiyo, ni Sawa Sawa Show, ni show tugomba kugenda tuba ziba zigiye zitandukanye, murabizi. Rero reka tugumane, ibindi tubibereke. Mukasa reka aze adukorere ibyo bitangaza. Nkuko nari mbibabwiye ko ngiye kuganira na Mukasa, ndetse hari na byinshi agiye kutwereka by'igitangaza agiye gukora. Mukasa, muraho neza? Muraho wakana we. Jyewe murujwe n'abaturage bari bavuga ko ngo ugendera hejuru y'amazi, kandi n'ubu ngubu ngo ugiye kugenda. Ndagira ngo ubanze tuga mbere na mbere y'ibindi byose tuguhe ikaze kuri Sawa Sawa. Muraho neza, bantu banjye, bavandimwe, banyarwanda, ba diaspora, abari muri Amerika, Australia, Uganda, Tanzania, muri Congo, cyane abakurikirana kuri Sawa Show, mwese turabashuhuje, muri amahoro? Hari akavideo kawe Cyane. nabonye. Ndetse n'abakurikirana kuri Enoni TV, mujye mukurikirana naho muharebe, kuko hari byinshi nkunda kuba byanjye. Hari akavideo kawe nabonye ku mbuga nkoranyambaga urimo ugenda hejuru y'amazi. None rero niyo mpamvu nanjye nakomotse i Kigali nkaza hano Nyamasheke ku Kivu ngo uhakorera ibitangaza. Hari n'abantu batubwiye ko ugiye kugenda ubu ngubu, ufite urugendo ngo ugiye kugenda kandi ugiye guca hano ngo hejuru y'amazi. Ibyo bintu bitwereka, birashoboka? Ndabibabereka, birashoboka. Ibi ngibi nibyo ndabishoboye. Uretse no guca hejuru y'amazi, mfite n'ubushobozi bwo kumaramo iminsi 3 cyangwa 5 ihembe ryanjye ryaka karondozi, ndi kumwe n'ababyeyi, ndi kumwe na ba sogokuru na ba sogokuruza, nibereye mu nyanja, nta kibazo na kimwe mfite. Njye nta bwoba, nta kibazo cy'inyanja ngira. Ibyo ubu ntanagiye ubu tuvugana. Uretse kugenda, twemere ko ugiye kugenda, ugiye kujya ahagana hehe? Ngiye kujya Lubumbashi. Mu Lubumbashi mu kazi se cyangwa? Ngiye mu kazi, ngiye guhana. Ngende umuhannyi, sinkunda abantu bahemukira abandi, sinkunda abarozi birirwa bagirira abantu nabi, sinkunda abantu bateza abantu amahembe, abandi bakateza abazimu, abakaranda, abo bose birirwa boherereza abantu imyuka mibi, ntabwo mbakunda. Ubu ngiye guhana Lubumbashi kandi ndagiye. Ntabwo nyine baranzi. Uranyumva sha? Mukasa, reka rero twirebere uko ugenda. Tugiye gukurikirana ukuntu Mukasa agiye kugenda, ngo agiye kugenda hejuru y'amazi, ahita ngo aguruka ajya gufasha abantu. Rero ibindi reka nze abitwereke, ntimukureho amaso yanyu kuri kamera. Ubu tuvugana yewe ngiye kubikora, ngende ku nyanja n'ibirenge, ngenda mwese mubireba. Uranyumva neza? Kuko nyine hari abantu batajya bemera ibintu nkora, bamwe bakavuga ngo buriya ngo Mukasa ngo arabeshya, ngo cyangwa ngo ni blague. Oya, ntabwo aba ari blague. Yewe impamvu wenda uretse ko nk'uyu nguyu ntabwo byari na ngombwa ko azana kamera ngo wenda bari no kumfata, ariko nta n'ikibazo kugira ngo namwe mubibone n'isi yose ibibone. Ngiye kubareka bamfotore, ikindi mpite ngenda ku nyanja n'amaguru, ngende ngere kuri kiriya kizimba, nibiba na ngombwa nongere nguruke ngaruke ntari no mu bwato. Bino mwebwe mukoresha ubwato, ntabwo ibyo nabikora. Jewe ni njyewe nyine baranga. Ubu mise ngenda kanze njya guhana. Reka ure kugendera ku mazi. Uri bumbashisha. Reka ure kugendera ku Ubu mazi. mise ngenda bumbashi none. Siwe Mukasa, reka ure kugenda ku mazi. Ndagiye bumbashi. Izi mbaraga uri gukoresha ni izi mbaraga uri gukoresha zo kugenda ku mazi. Ubu mise ngenda kanze njya guhana. Reka ure kugendera ku mazi. Reka ure kugendera ku mazi. Mise ngenda bumbashi none ahangaha ndagiye. Reka ure kugendera ku mazi. Ndagiye bumbashi. Abana birirwa babyibukira bajya ku binyamakuru hirya no hino, abantu bakababeshya ngo baje kureba Mukasa, ubundi abantu bakajya guca kuri abo bana gutyo. Nomero zanjye Giswe aragurutse, mana yanjye. Ngenda agiye. Aragiye, ye baba we. Ba bantu bafite ibigini koko bikaze. Aragiye. Bakunzi basaba rero ugiye inkuru nyishoreje ahangaha, ibigini byabo bitanantura no mu Kivu, cyangwa ugasanga namukurikiye nguyemo. Ciao.